Uyu mukobwa ibintu byose abikora buhoro buhoro, gusa nanone nubwo abikora yitonze, usanga ari wa muntu wita ku bantu akanabafasha kugeza aho ubwo ashobora kwibagirwa burundu. Ni wa muntu utinya kubabazwa, niyo mpamvu iyo yinjiye mu rukundo aba yumva byamuhira bikagenda neza 100%. Munyemerere mbasuhuze kandi mbahe ikaze kuri Mi Media Empire. Njye muri kumva kuri mikoro nk'ibisanzwe ndi Isingizwe Edith. Tugeze muri wa mwanya twahariye ubusobanuro bw'amazina, cyangwa se mu gice twahariye ubusobanuro bw'amazina, aho tugiye kubasobanurira izina Elizabeth. Reka nanone n'ikaze by'umwihariko abafite iri zina cyangwa se abitwa iri zina cyangwa se abahawe iri zina, uwitwa Elizabeth wese aho uri hose, ibyo urimo byose, ndagusuhuje kandi guhaye ikaze by'umwihariko kubera ko uyu munsi ari wo wawe. Uyu munsi tugezeho ni wo wawe. Niba wari waradusabye ubusobanuro bw'iri zina.